kubasha mu bikubinura. Ndi papa. Ndi papa da. Abakobwa. Ahubwo se mu minsi mike ya mwana wawe yageze anga wa mukunga ko evetingo wa mutenda niyo makundi kumva muri casting wabaye kimomo. Inda. Papa tumuya. Papa na kubuye ngo ni ngome y'abapolos. Ifena utege usho. Nyendishaje inkweto zishaje nkabagurira nkabahahira rwose mwiriwe mwiriwe aba hano yewe yewe nuko badari nta myenda ishaje bafite cya nkwetora yewe bite byawe urashaka iki ndashaka imyenda ishaje inkweto zishaje nkabagurira Mama mfite mwambira tugatezanya imbere. Anga ndo muza kwitwaza ibyo byayi cyangwa mube muje kwitwaza. Oya, ntabwo tuje kwirangira ngura imyenda ishaje nkavura inkweto zishaje nkanye nkabisubiza nkunguka. Ntabwo ari cyo kiba cy'ingenza ngewe reka reka. Kabwe ntabwo tugira imyenda ishaje, tugira imyenda mishya. Ubwo se nta kibazo wari ufite ngo. Icyo mokere. Niba ntawe nyine numva no kwigendera nyine ndaraburisha reka mereze kudutesha umwanya aha reka nigenda ariko si ubundi rwa hose nta myenda yari genda imyenda ishaje turagura imyenda ishaje mufite oh my god Nuno twate. None abanga babaje kugura iki? Oh my god. Nge bite. Ni byiza. Komo namuzindutse se abaye. Kare tuje kureba iso. Isa nam, na uhari. Ba mi. Kanda tubwe yuko hari. Kanze muhamagaye mu nzi. Zumba siri gucamo. Siko tari kwitaba. Eh, ruko tumena matwi we. Shaka undi uhamagara. Ujamilaje. Eh, yantobe. Bami. Eh, kubira arara ofuka. Rupi, kubi, kitsa kuriza ni gami eh. Ah, you know ma. Ne ninjo. Ngo yayashiriye be. Akaba umu. Baba iki. Dishonje. Bami. Ari ku rande byo mwa. Nese ubwo telefone kwa itumaze kuvugana nonaha. None uraje ubusagiye hakano kanyu. Ubwo se ubona ikintu kano kana kigira. Niho gundumwe. Ubundi se ko numva afite ibibazo byinshi aje kureba be wiwe. Nubundi ni be wiwe. Ba be wiwe. Akaba kokka barantse tabi iminsi. Ubu na wala mama kwa kiti. Ube, akiji na nakana. Ube, pembe. Ehe. Akaja munga unda shaka pizza, da shaka mayonnaise, da shaka filiti, da shaka jips. Tia papa chikaza chimera na nipja budirede. Chikaza chikaguriru mumi mako. Cho chikaza chikaza chikaza. Cyasa nyakikaje ubugari hano. Sindi wakane ko nufite amagambo menshi yakurenze ibyo birakureba. You know ma. Ayo mafaranga ubuvuga ngo yatuguremo amapizza ibyo arayo bakore. Nasoni kunda wakana. Umva mubwira ngo asoke mu banda mushaka ngiye simba ngana mubona. Patubangukiye kumuzana. Kaza kureba bewe iwe. Ndabyumva neza ubuke. Suri ntago arimo aranyumva niba arimo. Soka be soka ndagusho be soka ndagusho ati ugaruka cyane ni be
nkabiki ndeba neza ndi we nguriki wowe kandi ngiye ndi bende shrindi sweti bote mutima amazina menshi nka imbwa yo bata hani ndi kumva ngibyo ngibyo ubute hoshini sonye se keres ubi ndi wende sprinti Mutima, ako muko, reka mwibarize, ugira umutima, niyo waba ufite, waba usa umukara, ele! Hakuri mwana, umva, bwira be wanjye asohoke se nyine, ntabwo tumaze kuvugana, nta soni, ubwo se kaka, umva, ngiye nta, cyangwa ubwenge ni inji, muraho neza, meza. Pare ko ushaka amafaranga yangira abameza batatanyije yafashe umucera amavuta isukari ibitungo ibintu byose muzamujye mutekira ahanga ye umuntu naje gucuruza iwanyu kuva inyanza nkaza gucuruza kigabona naraje gukira namwe nama mubigize namba kama kwa nibi bibazo byose muri kubinura ndende papa da Now is a sedentary one. She wants to send a good day. Kandi afite amafaranga. Minister Mugoni had moved to the general. Listen, I'm a dinner. You said, yeah, for anything you want to go to bed. Yeah, that was your dad. You look of Vanga, Navanga, and you want Frank Tanish. Again, I was a community. I gen, do not want to come when you keep those two come down. Tell me Granny touches the whole game. You are a good Papa! Yes, Daddy! Hanze! Papa, I'm not sure. Ata muruko rwa nkwereka yewe ihangane rwose n'ukuri kw'Imana ihangane mangane n'abashitsi ubusugo byo turaje muri yo kae tujye muri yo mibare hari n'abashitsi bavuga n'iki kindi se ngiye nabahaye umukoro ndandi ubunyobwa n'ubugari ugenda ataha ndavanga mu mafaranga yanjye niba ngombwa ndamutegeza abashitsi bagende nta kibazo bavugane ngiye ndamutegeza paka mbonye amafaranga yanjye Hakundi bwa amafaranga wahereye uvuga ubundi bwa amafaranga nange kubyo imbere aherese uzugashirwa na amafaranga 100,000 ibihumbi ijana nyine yarimo nakwaka igishoro ngo iki yafashe umukobwa muzana agura inkoko ukiye bwaho haza undi muntu agura umucira wujyana n'amavuta akaje kane mwe gihwagari mutajya ngo niyaya ndasanzwe ya makeye nafata imari ubi waranshaga n'inyuma ujyana abakobwa ngo ujye kubaguririza ngo avuze mayoneze yabinga yatwaye subuste ubona mu boutique idasegera aho ngaho abakobwa nimba ngo ufite sheri rero kuko watemesheje Ajaji vugi bjuz, kusha kuishuzi ya kushanuka. Hee, abakobwa bahe, shira ya kube shira rata. Hee. Ako naja damizi, abakunda nuru chiko. Abanyamagambo, nuru chiko rwahe. Abakobwa.
ahubwo se mu minsi mike umwana araba yaje ageze aha ngaha wa mukobwa ko evetting wa mutenda niyo makundi kumva muri casting wabaye kimomo inda papa tumuya papa nakubwiye ngo ni ngoma y'abapolos ifye na utege washo mulaho nitwa Edisa Ineza Kevin akaba muzi ku izina rya Bwenge. Bindukina ni komedi kugira ngo tubakorere umunsi nishime. Abana si byiza gusubizanya n'ababyeyi banyu nabi. Babyeyi namwe si byiza kubwira abana banyu amagambo akomeretse. Ega nawe sigara bivuze ati nimureke abana batonya bansange nimubabuze kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo. Akandi kantu ndabakunda. Simugenda mutakaze subscribe kuri Bwenge na se. Mwikande hano. Bye bye. Yababwiye byose ahubwiye. Bye. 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 Bye.